Meze neza. Nyandikira muri comment ko umeze neza, maze mwereke uburyo wakora iki, uteke umuceri wawe uri kumwe n'inkoko n'ibirayi, ha? Ha, ariko mwagiye mufata intebe mukicara, mukaza tukiga uburyo bateka, mukareka ibintu byo guhora mujya kurya mu maresitora. Ibyo bintu koko mubona muzabishobora? Reka twikomereze. Ikintu nakoze, nahise nshiraho amavuta yanjye. Maze gushiramo amavuta yanjye, nshiramo rimwe ibirayi n'inkoko. Maze gushiramo rimwe ibirayi n'inkoko, ndabanza ndavanga gake gakeya. Maze kuvanga gake gake, ikintu nahise nkora, nahise nshiramo pavuro, nshiramo ibitunguru, nshiramo coriandre na tungurusumu, byose nabishiriyemo rimwe. Maze kubishiramo rimwe, ndavanga gake gakeya. Umva, ubishatse hano wahita ushiramo n'umunyu, ariko ngiye mu busanzwe ntabwo nkunda umunyu kuko nakoresheje Maggi. Maggi iba ihagije. Ikintu nakoze, nahise nshiramo white pepper. Maze gushiramo white pepper, mpita nshiramo chicken masala, apana nyinshi, nkeya nkeya iringaniye. Ushizemo nyinshi nyine hari uburyo byahita bigira taste nk'iy'urusenda nyine, nk'aho harimo urusenda, kandi hari abantu bamwe mudakunda urusenda. Ikintu cyo nakoze, nahise nshiramo umuceri. Maze gushiramo umuceri wanjye, umuceri nashizemo kariya kantu kuzuye n'igice, ariko nyine biterwa n'abantu ugiye gutekera uko bangana. Ndaza kukwereka, wenda ushobora kuba ugiye gutekera nk'abantu 20, ndaza kukwereka uburyo wabikoramo. Ikintu cyo nakoze aho ngaho, nahise nshiramo turmeric. Turmeric uzi icyo ikora? Ihindura ibiryo kuba byasa nk'umuhondo. Mpita nshiramo Maggi. Iyo ngiyo ni Maggi sauce. Maggi sauce buriya irakora cyane kurusha izi cube Maggi. Ikintu nakoze, nahise nshiramo soya sauce nk'ibisanzwe nyine. Akenge kari gatoya, ntabwo yari iri kuza, ntakanze yari iri kundira umwanya. Urabona ko ibyo bitangiye gufata hasi. Ikintu nakoze, navanze neza cyane, making sure ko ibyari byafashe hasi nyine ko byahavuye. Ikintu nakoze, nahise nshiramo amazi. Ati se ni gute menya yuko umuceri wanjye nako aya mazi ari buhishe umuceri? Narabiberetse, ariko nanone ngiye kongera mbibereke. Urabona urutoki rwawe ukoresha utunga umuntu, umubwira ati kandi ubu nakumena umutwe. Urabona iyo mine yawe y'urutoki, amazi niho aba agomba kugera. Iyo ukoze ku muceri ukumva nyine agezeho hejuru y'imine y'urutoki, biba biri bushye neza, umva bigahuriramo n'amazi. Ikintu nakoze nyine, nahise ngabanya umuriro ka kariro ka nyuma, maze gupfundikira. Ubwo ikiba gisigaye ni iminota 15 kuri 16, mwaza mwarura maze nkabikurikirana. Nimba ushaka kumenya uko bateka umuceri, jya mu mavideo yanjye urazibona, urayibona, kuko hariyo nigeze gupostinga, ariyo yonyine uko wateka umuceri wawe nyine ugahuriramo. Urakoze cyane. Yari Chef Jamal 250.